Buri hafi yo kugera aho bwari bugiye tugiye kuba twagaruka muri aya makuru abona ko bwahise bucubira ndetse tugaruke no mu cyateye iyi mpanuka ngo komba abakongomani baraho hafi barimo babivuga ndetse biyemeye bavuga ati munguwe munguwe ibote inawo abantu bote ati nyine urumva ko bari barimo bariyamia nibyo akomeje kugenda biragarukwaho n'abatari bake yange nirinze gukoresha ama video cyangwa se ama ibintu byinshi nyine kora ko biriya iteka ryose ari gihe bizanye ibibazo kuri YouTube ugasanga biba ibibazo byinshi ubwato bwagize gucya bururohama hafi ya bwose bwavaga Aminova ndetse bwerekezanga mu byagoma bwa rubwato bw'ubucuruzi cyangwa se wetse imizigo y'abantu reka banze ngusuhuze rero aho waba uherereye hose niba uri no muri Kongo ashobora kuba twumva gatanu ku kandi wirukangira aho ngo handitse subscribe cyangwa se sabu bitewe n'ururimi waba urimo kanukanya ndetse nawe ngusuhuza uwabuherereye hose niba uri mu mpande zose z'isi cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda kwirukangira aho ngaho n'ubundi handitse subscribe kugira ngo turusheho kubana gatanu ku kandi munguru ndetse n'ibiganiro byiza bigenda bicanga ku Ntashyo TV show wahisemo neza rero wemeye kubana nanjye ngira ngo nawe niba uri mu Burundi wanyarukira aho ngaho n'ubundi ukangira ko turi kumwe ukanda igitekerezo cyawe ubwo ni mu buryo bwo gusharinga ni video kugira ngo turebe ko n'ubundi akomeza gushya byose rero ndabigusaba kakanya kugira ngo tujye turusheho kubana gatanu kandi nubundi washyize itafari ryawe ahangaha mu makuru ndetse n'ibigano byiza bicanga ku Ntashyo TV show ibi byose rero numara kubikora nakini tigiye ngubwira usibye kugushimira cyane kwa kwamaze kwashyira itafari ryawe ahangaha ku Ntashyo ngira ngo nubundi ubashe kuba wagira ute wabikora kanya kugira ngo n'ubundi mu makuru n'ibigano tukugezaho umunsi ku munsi ujye ubashe kuba wabibona mu bambere by'umwihariko turushaho no kugenda tubana mu byerekeranye na update tukenda tukugezaho hirya no hino waba uri muri Amerika waba uri hirya no hino mu mpande zose zisinyira ko turi kumwe subscribe ni ingenzi cyane reka rero ntagutindiye twirukangire muri aya makuru icyo ngusaba nuko niza umwanya we ndetse n'amatwi yawe nakwibwira byinshi ku byakomeje kugenda biragarukwaho n'abatari bakeya mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo ikaze rero uyumvira byinshi ubwato rero binavugwa ko bwari buhetse abantu benshi cyane basaga ijana n'ubwato butoya cyane ariko ibintu byari buhetse ni ibintu byinshi cyane ndakubwira ngo ubwato bwavuye ku cyambu buhetse abantu basaga ijana ndetse n'imizigo yari hasi gusa habayeho ubujiji bw'abapakiye imizigo yo hasi ndetse nacyo cyate ubwato impanuka ikomeye cyane kubera ko abapakiye iyi mizigo bivuga ko bapakiriye mu ruhande rumwe gusa urundi ruhande bakaza kurureka rugonyine nono gushyiraho ko rwari buhetse n'abantu benshi cyane nacyo cyabaye ikibazo gikomeye kubera ko uko bakomeje kugenda babisobanura by'umwihariko abarokotse iyi mpanuka bivuga ko ubu bwato bwari buhetse imifuka isaga 50 mu ruhande rumwe mu gihe urundi ruhande rwari ruhetse imifuka isaga 28 yonyine bivuze ko ubujiji imbere na mbere bwaturutse kubapakiye ubu bwato mu hasi murabizi ko hari cave ubwato rona kari bura bwato bugiramo na cave mu hasi gusa nanone ukareba ikivunge cy'abantu barimo ukabona none ni ubwato bupakiye abantu beki cyane gusa ubundi uko byaje kugenda kugira ngo buze kubura equilibre kuko wabonaga ko bwajyaga hijya bukagaruka hino ubu bwato abantu uko bwahengamiraga iruhande nabo bahitaga bahengamira urundi ruhande kugira ngo bare kubabugarura ndetse bwasubira mu ruhande abantu barimo bukongera bukagaruka ku ruhande rubereye aho bityo rero bwarangiye bubuze equilibre kuko nyine urabizi mu nyanja cyangwa se mu bwato buri ku mazi bugenda nyine n'ubundi buri kudigadiga nibwo rero n'ubundi ubu bwato bwatangiye gucubira gake gake abantu birangira bose binaze mu mazi nyamara urebye n'uburangare bw'abari batwaye ubwato urebye n'abantu bari muri ubu bwato nta muntu numwe wari wambaye jire cyangwa se karakantu umuntu yambara agiye mu mazi kugira ngo nugwa cyangwa se ukaruhama uze kuba wareremba hejuru habe numwe bose bari biyambariye uko binjiye mu bwato binavuga ko uko bari bambaye nyine nabyo ari kwa kunda kubwira ngo ibiraba nta muntu wabihagarika gukora abona ko muri bose yemwe uhereye ku murongo nta muntu numwe wari wambaye jire cyangwa se karakanduka kurinda kuruhama mu hasi ugumiza ijuru ureremba nta muntu numwe warukambaye nubwato rero bwaruhamye ahagana mu masaha
mu masaha 12 azigana afisa amwe azamanwa nibwo rero bw'abashikwa bwa ruhama usibye kano bica kumishwe kugenda baravugaho ibitandukanye urabona ko ubugato ibyo bwari buhetse ni ibintu biremereye cyane ndetse by'umwareko ni nabutoya nuko wenda muri Kongo usaga nubundi ibi byo gupakira imizigo cyase abantu benshi ari ibintu nubundi bazwiho ari kubundi busanzwe ubugato n'ubugato butoya kubyo kibutagapakiye abantu ijana ndetse n'imizigo isaga imifuka mirongo irindwi hafungaho nina mpamvu rero ubwato mukuruhama kwabwo abantu baraho hafi ndetse bareba no mubundi bwato buraho hafi bakomeje kugenda ko nubundi bwagwe buri hafi no kugera aho burigiye komukira ko bwari rututse minova bwerekiza mu bwago mu mugwa mucuruzi bakomeje kugenda batabaza ati batu batubana bana ati nyina ati abantu barapfuye gukena gucya kumva rurimi rw'igiswahire ndetse bikomeza kugenda abaraho hafi niyo bahise batabaza abamari no mu masi kugira ngo baze batabare abangaba ariko nubundi bimpfa busa abenshi bitajya imana abasaga 40 nibo bamaze kugaragara ko bitabye imana usibye ko namubare wa nyawo uragaragara guko ari nabamwe batarava mu mazi ariko bamaze ko bagaragara kwitaba imana bo ni 40 ndetse n'abararokoka nako baratangaza kuko bamwe berekejwe mu bitaro biraho hafi kujya ngo ndabashe kuba bakitabgaho bamwe barwaye ihungabana ndetse no kuvuga byanze kubera kubwo kubura imijyango ndetse na nubu ubu bwato binavuga ko habayeho amakosa menshi yabari babutwaye ko gupakira abantu nk'aba ndetse bicyo societe y'ubu bwato batashatse kuvuga izina ryabo bashatse kubaca mande cyangwa se by'umwihariko kubakura mu kiyaga kubera ko ibingibi ni ukwica abantu abantu ijana mu bwato bugenewe abantu 50 ni ikibazo gikomeye cyane birumvikana nabo ubwabo bishobora kuba byabateza ikibazo ndetse nanone biravuga ko muri aya mazi harimo imiraba iteye ubwoba anatse ubwato kuba bagabe no kuramuna kuno hejuru bujuje mu gasongero bwato rero bwaje kuba bwakora impanuka ndetse byakomeje no kugenda birateza ikibazo gikomeye cyane by'umwari ko ara hafi abantu benshi basize ubuzima ndetse no kwihanganisha imijyango yabuze ababo muri ubu bwato ndetse uwagiragije ko yarokoka akanavuga icyateye ubwato nyine we yasobanuye ko nubundi byatewe nuko ubwato bwari bupakiriye imizigo mu ruhande rumwe ariko nubundi bikayimpfa busa ko abantu kuko urumva bwajyaga mu ruhande rumwe nabo bakajya mu rundi bibabera impfa busa rero kuruhama ndetse bakaruhama mu kivo ahantu ku buryo cy'ukwivanamo babigoye utazi koga biri superior ndetse biba n'ikibazo ko nta numwe wari wambaye jire bityo baviramo gupfa ari nabyo byateye uburangazi abantu benshi bapfire muri ubu bwato kora subscribe rero kuri channel ndetse kugira ngo turisho kubana gatano ku kandi mu makuru ndetse n'ibigano byiza bicangaha ku Ntashyo TV show wahisemo neza uwe mukunzi wacu udahwema kudukurikira umunsi ku munsi kugira ngo uragaciro cyane makuru ndetse n'ibigano byiza tukugeza angaha ku Ntashyo TV show ntugahwema kubikurikira sharing video abo herere hose mu mpande zigitandukanye zisi mu gihugu cy'u Rwanda muri Congo mu mashyamba y'igano hino ciao ciao.